ngiye gushimira kukurikirana na gukurikirana na gukurikirana. Uyu munsi tuganira amateka y'umwana muto witwa Tenge kuva aturuka muri Uganda. Umwana umaze kumenyekana ku mbuga nkoranyambaga kubera uducanga zigenda kuba ndetse n'amavideo, kandi bamwe bagiye bamwifashisha bakora indirimbo ndetse bimuturutse. Rero Tenge ni urugero rwiza rw'uko udakwiye gucika intege mu buzima cyangwa ubuhebe, kuko ukwiye gukomeza guhatana iteka. Uyu mwana amateka ye yakunzwe kubera bitewe no kuntu ateye aho kwinshi yakuze nk'umwanga iwabo, gusa Imana burya nta kitakora yahindura amateka kenshi. Ubu ngubu ni umustari ukomeye aho kuri TikTok ukurikirwa na miliyoni enye ndetse ikaba afite like zigera mu bihumbi muri miliyoni umunani. Rero nawe aho twabashe kubategura ikiganiro twamwifashije kugira ngo ubashe kumenya ko ubuzima ufite ari bw'agaciro ndetse utakwiye gutera ipfunwe n'ukura ahubwo kuba urwiye kubibyaza umusaruro nk'uyu mwana. Tenge ufite imyaka ntabwo kuba imyaka ye gusa, amazina asanzwe amwita Bonke Michael cyangwa Mikaeli, akaba aturuka mu Uganda akavuga mu muryango ukennye ntabashije kwiga, gusa ubu ngubu ni umunyarwenya ukomeye wabashije kujya yifashisha telefoni. Ubu bakeka ko nashyira kumara agatanya gufata amashusho ashyira ku mbuga nkoranyambaga za TikTok ndetse n'ahandi. Umwana byaje kumugira umustari aho kugeza abantu bakomeye basigaye bamwifashisha ndetse abasigaye yamamariza ibigo bikomeye. Aho ejo bundi iheruka ko umustari ukomeye muri TikTok ndetse n'ahandi umenyereye gukina amagame mwita Show Speed yafashe ko yifuza ko yahura n'uyu mwana Tenge. Ibyo si byo gusa, kuko yabaye n'umunyarwanda ndetse mu gitaramo cye babasha no gufata ndetse baranabyinana. Si ibyo gusa, umwana wa Diamond Platinums cyari kimwe mu bwa ko yifuza ko bazabonana n'umwana ukomeza kugenda ni kamateka hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ahantu hose n'usanzwe bakoramo amamemos ndetse n'ibyo byose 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 byose